Rayon Sports yagaruye Musa Eseno nawe yari yikojeje Buganda ariko kuva kwa mbere ari gukorana n'abandi kuva ejo bundi yagarutse mu myitozo ubwo ni Rayon Sports iribuze ku recupera Osarue ndetse na Onana abandi bose nubwo basubukuye imyitozo barimo abarwatubyaye ntabwo bazagaragara kuri iyi match ni Marine yamaze gushyira hanze n'ibiciro nabonye abareyo bari mu manuke bagomba kwitwaza 2000 abo naba hasigaye hanyagirwa n'imvura eh mu mvura ni 2000 hanyuma mu bwugamo hakaza bwahatwikiriye hakaza VIP ho ni 10,000 ni 2000 2500 10,000 ni 15,000 VIP ni 10,000 VVIP ni 15,000 atwikiriye bitanu mu mpande bitanu hasigaye hose ni 2000 nibyo biciro Marine yamaze gushyiraho hanyuma ubwo iyo Rayon Sports kandi nabonye muri fan imwe muri fan club zabo zikomeye gikundiro yashyize hanze ibirango bishya bazakoresha muri izo ibirango bishya ba Norbert na ba uyu wo muri ya muri ya cooperative yawe ninde uwo muri gikundiro muri cooperative shiri ko buteze aja yo kukomeza no kugurizanya no epimaki ubwo bashyize hanze ibirango bishya bazakoresha muri uyu mwaka iyi ni fan club ubonere hejuru Leoneta ifite imbaraga na president Fidela Kiza yigeze kubabwa ngo ni gute mufite ibiri kipe ntabyigira ni ikipe yari ifite akajagari abandi bakaba bari bafite organization ko barenganya ahubwo umenya ako buzima gatozi ubwo umenya ba kuko urumva bashingiye kuri reyi ifite ubuzima gatozi noneho kugira ngo babone ubuzima gatozi ubwo birashoboka nka ziriya za polisi kuko hari ikigo ubushingiyeho ntubona ubuzima gatozi kuko cyo kibufite ntabwo rero nabonye rwose amajezi bayasohoye ku myambaro bari basanganywe bongeyemo ni n'uyu nguyu urimo imigongo nabo ba Prince benshi nabo bagaragara kuri stade yabo ba Muhire abo ba Mutongoro ba Fista ni ushinzwe communication yabo niwe wari urimo mu buyobozi bayobowe na Norbert nyine ni imwe muri fan club zikomeye ubwo icyo nabonye gishya abamama bayirimo ni ibi bya Oreo ariko noneho bashyize kuri ni jezi eshatu hari jezi y'umweru hari jezi y'ubururu jezi y'umweru cyane irimo utuntu tw'ubururu hakaba jezi y'ubururu irimo utuntu tw'umweru ku rutugu hakaba n'iyi ngiyi isanzwe y'iyi sezo irimo imigongo yanditseho na score abamama bayirimo ndi kubibagirwa rwose kandi narimbaze ubwo rero bakaba ngo bazahaguruka ari benshi cyane kuwa gatandatu biga bayo Petero kuri kunseka neza kugi uje kuvuga aba mama gusa no bayiba mu rwego bose si ntitwabavuze nyi abakobwa rwose nabo b'imyaka hari akadete ntawe twa kadete yirimo kadete ubwo ni wozi ko muri kuva kuri Rayon Sports mutaravuga ko iyabagore yahawe Sasha ikaba yaranatangiye imyitozo ngo yanayikinnye imaze igihe ngo yanayikinnye harabanditse ngo yanayikinnye yakinnye muri Rayon y'abagore se yakinnye muri Rayon y'abagabo ariko bimaze igihe kuko ni nawe wakoze selection hirya no hino mu gihugu ahubwo wende kiriho nuko score nayo ari we muterankunga mukuru wa Rayo y'abagore ubwo bazatangira shampiyona 8 z'ukwa 11 baracyafite igihe cyo kabiri rwose baracyafite igihe ariko iyi nayo ntugira ngo nibikomeye ntugira ngo ntizagiye injiza aha bariyo nayo bagomba barayiyoboka ariko bakeye banawe ngo yaratangiye iki kintu cyo upfa kukitariyo abayobondi muri gahunda nko kujya nk'i football y'abagore zamuke bagakininye nka saa yine iyabaga biri bukine saa 9 ubundi byaryoha abantu bahita bazinduka igitaraganya ariko ze ko numva amafaranga baba bagiye kuyavanga yakwivanga kuko nta muntu wakwishyura kabiri